Uzaba ari umukino utoroshye kuko Bene umukino yarawutsinzwe umukino wa mbere u Rwanda rumaze kugera amanota abiri kugeza ubu ngubu navuga ngo na manota meza kwe gufasha u Rwanda kuba bagira icyizere umukino wa Nyarwanda wakinimbere umukino wakinimbere na Mozambique watanze icyizere mu gimyitegura rimi yari mike cyane undi wakurikiyeho nuwo bakinye na Senegal Senegal za gutsinda Amavubi igitego ku munota 95 ubwabyo ukurikije ku mukino wagenze ni icyizere byatangaga ariko buriya muri football nta fotokopi bamo nta fotokopi bamo izaba ari match ikomeye Benizabiri wabo ikeneye gutsinda kandi ifite n'abakinnyi bakomeye bakina hirya no hino navuga ko uzaba ari umukino utoroshye kubwanjye rero nkabona ngo Amavubi niba akeneye gusubira muri kane hakenewe byibuze amanota ane muri iyi mikino ibiri ni ukuvuga ngo aho ruzingiye ni muri iyi mikino ibiri nibwo turi bumenye ngo se u Rwanda rufite amahirwe yo kwerekeza muri kane cyangwa se ntibiza gukunda hari umukino wa Bene bakeneye byibuze inota rimwe bagakenera irindi nota andi manota atatu aho nta wabonye inota rimwe muri Bene bivuga ko ugomba kubona ayandi atatu ihuye kugira ngo ubuze nk'ubyibuze ufite amanota atanu so aho ngaho navuga ko biraza ko ari akazi katoroshye nkurikije n'abakinnyi bagiye harimo abasigaye ubona ko bakagomye kwa Kamembe bari muri national navuga umukinnyi nka Muhajiri Kamembe ntabwo wamurenza ingohe gusa umutoza n'uzi impamvu abaratoye bari abakinnyi kuko Muhajiri n'umukinnyi ushobora kuyakora difference anytime hari absence nanone ikomeye y'umunyezamu Olivier dukeneye kubona umunyezamu Fiacre araza kwitwara gute iki ni igihe cyo kwerekana ko noneho nawe ashobora kuba yaba umusimbura mwiza wa Olivier ariko ntago twakwirengagiza ko ari absence ikomeye icya mbere tuzi neza ko uzareba imikino yose u Rwanda rukinnye imyinshi 90% 99% bitego batsinda ni imipira ya set pieces mipira y'imiterekano niho ashobora kuba yakina kugerageza gukina mipira ya contre-attack kuko Bene ifite abakinnyi banyaruka kandi bihuta kubyerekeranye no gutsinda ibitego ejo bundi umutoza yabivuze arabati uburyo bwo kurema uburyo bwo gutsinda turaburema ariko nanone turacyafite ikibazo cy'umuntu ureba mu izamu utsinda ibitego ntago ari umutoza azajya mu izamu nago azajya mu kibuga ngo gutsinda bya bitego ahanini ikibazo uburyo hari igihe tukira ngo ikibazo nabataka cyangwa iki ariko ikinaneho yaho ruzingiye ni imitegurire y'umukinnyi kuva akiri mutoya kuko usanga hari ibintu base umukinnyi yagombye kuba yarize muri za nzego ntoya guhera mu bakiri bato ukabona agiye kubyigira yegiye hejuru ikindi navuga imbogamizi u Rwanda rucyafite ikibazo cy'abakinnyi niyo mpamvu uyu munsi wa none ushobora gusanga umutoza arahamagara umukinnyi maze igihe adakina ni ukuvuga ngo arareba akareba kati uyu mukinnyi byibuze amenyereye national reka mfe kumuhamagara kuko nta wundi uhari ariko ku bindi bihugu bifite abakinnyi benshi bakomeye umukinnyi ngo ntago ari buje mu kibuga ntago ari bufe guhabwa amahirwe ni gake cyane umukinnyi washobora kuba yahabwa amahirwe yo kuza gufasha ekipe muri match nk'izi ngizi zikomeye qualification biragoye ariko kubera ko nta bakinnyi benshi afite ikindi banagerageje bageze no muri national amushyiramo cyangwa se akamuhamagara kubera ko azi neza ko uyu ni umukinnyi wa ekipe national yigeze gukina ekipe national icyo gusa reka mvuge ngo nicyo mbona ariko yaza kuba afite abakinnyi benshi bafite ubushobozi hari abo tutari kuba tubona kuri uyu munsi bahamagarwa ariko nyine nta kundi rero nge mbona ikibazo hanini twibaza ngo kusi umutoza atajyanye national ejo bundi twavugaga amashami Mashami ariko mu byo yakoze muri parcours ye muri palmarès yageze ikipe muri kimwe cya kane cya cane iyo ni palmarès ariko yaje kugenda abaroga bati umusaruro ni mukeya ese hakozwe iki kugira ngo umusaruro ube mwiza ikikeneye ijambo ni rimwe umuti w'u Rwanda ni umwe nge mbona impano zirahari ahubwo uburyo zitegurwa kuri ubu ngubu hari dete technique mwiza nanashimye ko vraiment u Rwanda rwabonye dete technique ufite na palmarès urebye umushatse Gérard ubona ari umuntu ufite palmarès igikenewe rero ni ukuvuga ngo u Rwanda rutegure long term project a long term project projet à long terme mushinga w'igihe kirekire abantu bavuge ngo reka twemere dutsindwe imyaka
ariko ukabona kwigitegurwa imbere ari heza ibyo rero ni no mushinga mugari abantu bakwiye kwicara hasi bagategura Ferwafa ibirimo yarabitangiye which is good ahubwo noneho let's be patient tuteguru uwo murongo w'igihe kirekire naho uyu munsi urwanda uvuze ngo rugiye muri Kane byaba ari ibintu bitunguranye kubwanjye mbona ibintu bitunguranye kora ko atari ibintu byateguye kire birashoboka ko banagenda biranashoboka ibizi match ebyiri ziri bwerekane ese birashoboka resulta bari bukure muri Benin irerekana ese koko ikipe ishobora kujya muri Kane ishobora kujyamo ariko se turakomerezaho nge navuga ko kugeza ubu ngubu resulta ntago ari nziza kuri we ariko kubera impamvu zitandukanye imikino ibiri u Rwanda rwakinye Rwanda rukina na Mozambique yanyeretse ko ashobora kuba yabishobora ariko ni gutegura resulta burya zitegurwa igihe kirekire ubaka kanya ntago biba byoroshye kuvuga ngo wazanye umutoza fasha amavuba isa yajyana muri Kane ni ibintu bigoye nakubwiye ko ari byinshi bigomba gukorwa niba koko bwa buryo bwabonetse hariya bwo gutsinda nubwo buba buke buke cyane ni gake uzabona u Rwanda rurema the clear cut chances bya bite kuvuga ngo ni passe koko igisigaye ni ukushyira balo muri fire so navuga ko kubwanjye kuhitu mwirukana haka cyangwa se kuvuga ngo uramurekuye uri buzane ari buzaje gutegura iki oya uko bashatse directeur technique tubona afite afite 7 nziza afite palmarès nziza ni nako bakwiye kwicara bakavuga ati reka dushaka umutoza ngo ku rwego rwo hejuru ariko umutoza ku rwego rwo hejuru naza agasanga hari structure zubakitse neza bizamorera kubona resulta ubu urwanda cyo rwakoze cyambere cyiza rwazanye dete technique urimo arashyiraho imirongo migari y'iterambere ry'umupira w'amaguru rero nibazana n'undi mutoza mwiza ufite ubushobozi hakabaho iyo mirongo migari bwana Gerardimo arakora igakurikizwa neza structure zubakitse neza zirimo zirakorwa n'abatoza bafite ubushobozi mu gihe kiri imbere ndahamya ko tuzabona ikipe y'uga mavubi iperforminga neza itwara neza kandi bihoraho I would wish ko urwanda rwakurayo byibuze inota rimwe ariko bizaba ari akazi katoroshye nk'uko mbibona umukino bishobora kurangira tutabonye ibyo twifuza ariko kubwangereka ngumana icyizere byibuze cya 1-1